Eh, akama yiri ubumuganyuze mo mute. Aha hantu ndabona atarina neza rero. Eh, nuko ninategereje nahebye. Twahageze. Iyi nuko mbona kana kaje kayi kubirigita, katishogoko mbonye imodoka y'umutuku. Ndavuga nitwe natageraga imodoka. Inubwe nibwe muje. Nanze no kuja ku misiyoni ndavuga intire ka mbategereza. Tugenda unyereke rero. Reka. Nanze muze. Nicyawe cyane uri kukirangira. Ego mama rero. Dore kera twebwe. Badata baza kuduha. Warahagaraga nka hano. Ubwo ugafata intosho yibuye. Ukazunguza. Kandi nta kumena ngo maridaruvi. Ugahuteye. Yari garukiye ukaza gushinga imbago. Nuko twe byagendaga no mpamvu usangaga umusozi ari ubw'umuntu. Nkaje nuko ngumaze nari mfite imisozi ibiri. Misozi ibiri yose? Yose yigurisha? Ntabwo nari noroshe. Cyagiye cyane ngiye kugura n'indege. Ubura uyituma. Yo bari bandanjye nta televiziyo yabagifite. Icyo tutaguzemo imyenda mbona wambaye yaragucikiye. Si uyumukuye andavayo twigendere nje kukwere. Dore inaha hose. Ubu rero hari n'imishinga ngo zendaga kuhacisha kaburimbo. Nimba za NVD, nimba zande. Yeah, if you go to my shoe, that's yours. Bessie Hunt. Oh, how good? Good old Quavogan. Yeah, I'm going to say, ukagenda ukageririya hijya arahari kiragicecuru none wagenda hijya ukamanuka gutya ubwijya hepfo ugatambika ubwo ahandi hose ni gutya none nahinzemo imyumbati we ubwo wakwiyezereza nta kibazo uramutse twumvikanye ubwo rero nkweretse imbibi ariko apana kiragi ko ntabwo kirimo nyiracyo dufitanye inzigo nyinshi cyane yagize n'ubushize sinshobora no gushingura ikirenge ngo ndakigezayo nanayinyweye nayiruka none ubwo wowe utuye haruguru yaho se ni kariya kazi weho mfatira hankweretse aho uhandi wikwirwa urabijamo uze kariya kazi ko kenda guhira imana ikubamo simata kuje guhaha ikibanza iby'amazu birimo none ndahera he cyageze nshaka ntunakubaka na etaje turahera hese urabona utobera mumbwire amafaranga nazanye n'umwenjeniyeri nubwo wowe tubwire kwari wowe twavuganye uyu navuganye nawe muze ye mbonanga umva rero hari umuntu wari waje bwa mbere yari ashaka kuhubaka uruganda nimba ari urw'amazi nimba ari urw'inyanya sinzi uruganda ni urw'intoryi yagiye kuhubaka uruganda rw'intoryi ubwo araza ahageze ampa yari ari kumpa miliyoni 60 none ndavuga inti ongera hirindwi twapfuye 200,000 ndamubwiye nti hambara agenda ubwo ari mwebwe rero dukoze mwebwe murasobanutse ntacyo murampa 6 oya esheshatu ni nyinshi si gute kuva muri 60 nkaba guca 6 ubundi si ahantu ni mu miturire ahantu ni mu miturire nuko nari mu kinani ntabwo mpatuye ubuse ufite icyangombwa cyaho ufite icyangombwa cyaho kirahari cyaboneka ariko ndagifite kikwanditseho
siko mu rukubaza byinjira erega nako twafite amafaranga ngo tuyajugunye kirahari yewe wakitwereka eh wakitwereka nta mafaranga ni nabona nese twa turagura ibintu tutazi eh mama re ugatinyu kugata batarahawe amafaranga ngayo muzi hashobora no kuba amafaranga twayazanye hashobora no kuba tarahawe icyangombwa cyangwa sheke kandi ni kwa nyirabazungu we nyirabazungu bangu anda hano wachi imarima ubundi hameze neza umbase none manzu suhuza boba wabona kisa ntabwo kibasize imbyiro iryo koti wongeye kuryirundamo sinakwiyamye wajya urifubika ikiringiti nwese kwanza kungurira ikiringiti rwirimbi ka pera pera genda unzanire cya gipapuro gipapuro cy'iki cya cyangombwa si cy'ubuta cyo kugira ute cya hano ako se none Hambara urahagurishije urahamba. Hambara ho gibindi ndabikubwira. Genda. Yee? Waje ukizana. Urebe kiri ya chifishi kadasitirari. Kachi. Iki kiri marima. Hambara kabwera bwe. Mwaba Ubwo noneho ariko nyine kuca amafaranga ntabwo mwambiye. Ubwo biragenda gute? Nangaye turako. Naguciye miliyoni 6 bampaga 60 kirebyiri rwose oya reka nguhe nka 400 rwa 400 ahata noneza ntiwavuze ngo turagarukira munsi y'iriya nzu umva rero giri mwe n'igice eh asemuze kuri guhenda ceceka guhenda si ni wona avuganye nawe twareka nkihahira turagura naha nase rufite ubutaka wenyine ratagira imwe na 300 reka nkubwire rero eh 700 urayafata agwa ah uri muri amuhamesha muzefata amafaranga tugende ceceka wamugura turajya kugura nahandi ko mutagiyeyo dora barero niba bazatumuda nuko ratatanye gahunda nawe ratumva kandi utugara nago tugaruka fata amafaranga urugamba mu mutwe gwacu banyita mwanzi wababisha uzuza miliyoni Wafasha amafaranga muze? Hafe. Wafasha amafaranga. Mujyanda. Twigira handi? Ni mujyanda. Namara ushatse wafite amafaranga. 700. Ngagira 800. Tujya kugura handi. Twe twana habonye ha make. Asubura. Dare ntanwe y'inzoga se. Ziko abona bagiye mu. Umva. Yawe. Umva. Gazane rwose ntabwo busi twaba dupfuye. Eh. I'm not going to be able to get a little bit of a Eh wahamagaye wamucacho ngo yabuhaga akomusaza umusaza utarami nyamitwe munyamitwe nimba umusaza ugurisha na mwana umusaza ugurisha na mugore umusaza ugurisha na muturanyi maze rero nyumvise oya nese umuturanyi yanguriye umurima azukonja gas azukonja na mwanyu hari wakujya kuburana nawe tuburana isambu dara bazatuma udahaha nibane oya namwanyu uyamuhari ko je nako ndikume nawe eh Ariko umugore yanguriye isambu. Ariko se muzema frata agira umuturanyi. We wa cece. Oya. Itonde ma. Winera ubwoba. Singani mutaye. Mugende. Turagera tugure na hande. Ariko rero nyamara narimbagiriye neza. Amagara mukeye turaze tuyaguhare. Araje. Amagara y'abubana. Nta n'umuturanyi. Araje. Araje.
Musi mucecu ngo umucyuranye ngo iki abasibanguri isambu. Uzatangira guhinga giheke. Mu gita. Ubwo none ukuntu bimeze nuko uvuga ayo mafaranga ntabwo agenda ute cyangwa yabasha kubanza ntamwe muhurudutse mugiye ako se muze wabayo nabiyamye mu bikorwa ndimo none se uri mu bihe bikorwa birabareba se bitangeba cyo dukwanda jakuguru turaye uturaye twiki ndashaka ayo mafaranga icyo mwaguze ajya mwamucukopa yawe yaracitse dorana Koko, umbwire ngo kira kibanza ni cyanjye none wakigurisha ntago mbyemera ndakugura mu musaza ntago mbyemera mere za amafaranga yose turebe mere akoze ngo nakushije inyura papa itone oya ntago mbyemera ntago mbyemera mere za haga ka wabana nguhomboye ni mpaba y'Imana wabana nguhomboye udakora kuri mama mbase mwigendereye mwe ba bako mwigende mereza iwacu nuko bimeze nuko ikibanda nzubakamo ikibanda nzubakamo ehe muguze iki ikibanda nzubakamo n'icyo giye mutinge simwebwe mwagenda ibyanyu byarangiye ntago ntago ntari bitugendera kugenda bikombaga ari cyango ngo abahaye wakibahaye cyango wakibahaye tugende mu rugari ye urugendo kwiza oya Wanda kuza mwa wanda kuza turabi na gira sambu wayi ngende ndeyi nini mwebwe rero mufyefo yanyu mwebwe murahubukaga ariko wande kuza ariko nkure kuri iki ayitwanda oya tugende mushiko mugeza singo ni ibindi bindi bayo kayo ariko mwa kandi mwana we njunga mbagira kandi mama imana nzica umuntu ariko se Isambu nganguriye ni iki? Dore bagiye. Bagiye. Reka nyine turagusigara na reka. Ubu turagusigara na cyunga. Amafaranga baguhaye nanga. Nyine cyunga umureke. Babwira uko yuri. Deba. Subundi fatira. Igihe cababiriki. Bashakaga gufatira Roma. I Roma igihe kirima. Kirimara. Cyangwa rebo ibi byubu ngo. Fata ikirene. Ikirene. Ikirene none se ibyo birahurira he na kiriya kibanza cyane ariko mwincogonyoza ariko ushaka kuncukumbura mushake dushaka kumenya ibyabereye hano muri uyu murima wanyu none se ubu ngo ariho nahingaga nzajya mpinga hehe tuzajya jada guhinga iwanyu kandi wa mugore yisambu ni yanje umenya ko abandi bagore oya kereka niba ugiye kuyashyira yanshoreke yawe Igi ikibanza wampaye ngo nzubakemo none se nzatura mwijuru umva rero gahundi ukuntu bigenze jewe uramudamu yaraje ninuza ni ruferedi wa munzani aravuga ati ko mfite umuntu ngushaka guhingwa inkaranka none izo mirima zawe ntabwo wamukodesha ngo ahinge izo nkaranka Uvuga inti kubyi nk'abantu asi uzamubwira se nta kibazo rinagusha kuba yamumfuruje cyane hari ahepfo mise nokera noneho ko umurima arawukodesha nibyo nkibabwira icyo ndariko ubwo noneho ndavuga inti buri mfashije ni none uwo muntu yampa ngahe aravuga ati azaza mwiyumvikane Kuno naraje aravuga ati none si guhinga muno umwaka gumwe sezo imwe wagwe 150 hari ikibazo none mwantumbagane ibishimbo uhingaga hariya ku mwaka hari n'ibihumbi 10 kuragamo none ariko naryaga ibyo muriro none saka amafaranga nuja guhahama uranga mitaga ibyo bintu byose se yabiguhaye Nzi ntabwo ari kwa musanze ariko ture si nkuba tashagize ngo iki ehubu bi ntabwo tubonye mu bwumvikane buke ubu ndo muntu wagurisha isambu ntabamenyesheje ariko tawe harani huzuba nawe ni huhingaga mwihangane rero ubwo mwaka niyo mpamvu ndi kubwini mu kikopa ya uje kugura mu gitenge cha musazi
ubundi nta munsi utasaze ubwo none se aga ngaga ntacho uhahisha sunoje turarya uno cyo ngahanda yeye mwe mutazajya ngo hari aganda kandi mbajaga atari maganda agahe no subundi muze uya utaduhinjaritse ndi yaguhaya ngaya hamba bwiye sikwarirana na aya nibihumbi 100 aya oya angahera cyo mbarira mwana ureye ko ibihumbi 100 birimo si hari ibirimo mbarira mbarira umbwire umwanda ari na 48 yewe oya utatu hane 5 6 ayandi se gari ngo awe yagandi gari agandi gari amababana kuzi ko muri impyisi oya se urayanyereka uvuze ko ari ibihumbi 100 abanyurusako mutonoma gukibuna siko gutari turaga umusarani uru gusaduka ngo ubundi biramarire ariko nawe ntukabwire nabi mama uzi ko yarayo umubyeyi wenyine mfite urumva ko numubwira nabi hari nabandi batashe ubusi nyoko yagiye bigenze gute mose aya mafaranga kari make andu yashyize hi akakanye aya mafaranga kari make Mazere umba mbabwire nikiye kindi kintu mukeneye amafaranga yose nyi kujya nyine turebe twagura amagatungo se cyangwa ihene nangahe ihene ihene ni 30,000 cyangwa 30,000 na 40,000 umba rero ukazayifata nabi yo hene ibyo bizakurera hose kari make y'umuntu ibi ni 30 20 hari kubura 5 ako muze ufite namafaranga siba afite amafaranga uyu nguye ngende n'ubonye agahe ufite amafaranga kandi reka ndere ni tonde ejo ko nigurishije igitoki bizaza kiraturya oya nago mbyeme fata ari gukura mu make make ya ariko mwa make make ya mwana wa mwana make make yazanira oya dago